so kwizigera rero ariko rwose kuba okwi adahari na Gigi adahari ni ibintu bitadushimishije oya ni ibintu bitadushimishije kubera iki tuba dushaka kwirasa nacyuzuzo Emega yere ntabwo nacyuzuzo ntawe amazamu ibyo naringiye kuba kuri Adolphe Kabyore n'inshuti yanjye urumva ariko AS Kigali ari batuzana equipe match nayirangije oya AS Kigali dufite ubushobozi bwo kwitsinda buzuye none uko baba bafite abakinnyi bamwe badahari ntekereza ko bitaza kutugora uko abantu babitekereza. Bon aba bagabo bombi bamaze kuganira koraho comment gatoya ariko kandi reka tugane kuri match ya AS Kigali n'ikipe ya Rayon Sport muri studio nakire Joseph Shimiye. Joseph uraho n'amahoro turakomeye sibye ka grippe kankubise cyose nkuruye titre ndabari mwita SG akaba yarabaye wenda nka directeur technique ndumunyamanga mukuru SG good amatitre yabo arahindagurika arahindagurika cyane ariko no muri rero nabonye batanye executive director ariko hanjye bayingane mukangura ayobora iki team manager ariko harakandi hari yegeze kuba hari gihe umwaka ushize yegeze ko afite indi titre yitwaga team administrator yitwaga general manager ariko impamvu nuko kiriya gihe ikipe rwose yasaga niyagiye cyagiye bakoraga inkuru yo kurangisha perezida se habayemo ibibazo by the way turakomoze kuri icyo mwarimo muravugaho kuko ndibuka ko Fazare umwaka ushize irangira AS yari ya 15 n'amanota 15 mu gihe polisi yari ya kabiri irushwa n'iya mbere amanota 2 turaza tuyicaho nibyo tuba ba gatanu irangiza ku mwanya wa gatanu icyo nacyo cyakwereka nyine inconsistency kudahozaho kw'ikipe urumva rero ibyo by'imyanya byose ibyo twaje kuganira yego ni muganire ku mwanya mufite muganira n'indi iri ku mwanya uri imbere yanyu ho gatoya ikipe ya AS Kigali imbere ya Rayon Sport. AS Kigali mu mikino 5 muheruka mwatsinze match 3 mutsindwe 2 Rayon Sport yatsinze 4 inganya match imwe ejo bundi bari tukonganya ya derby zibahuza ariko no kubanza kumenya ngo izo yatsinze nizihe niba se bari mu ntabire bakaba batangiye guhura n'imishike ibyo nabyo tuvuge ngo reka ubu Rayon Sport muri Fazare nibwo igiye guhura n'abagabo yakubitaga abana kandi uyikubita umwana ukubita uko ushaka hari n'ubwira ngo icara ngo ukubite pfukama ngo ukubite zamura amaguru ku rukuta ariko noneho ubu urumva ikipe ikomeye yahuye nayo ni imwe ejo bundi kandi ko byagenze baranganyije ikurikiraho ni AS Kigali uyu munsi irayitsinda ikomeye irayitsinda izakurikizaho yayindi uko bizagenda simbizi ariko AS Kigali navuga ko twebwe twiteguye first of all ubundi Rayon Sport ni ikipe ikunze kutugora baze mvuga icyo ngicyo ikunze kutugora rimwe na rimwe najyaga mbwira abatoza hari umutoza twari dufite witwa Mateso hari ibintu yigeze kunkorera nubwo ntamenye ibanga ry'akazi noneho aza kunsaba imbabazi ambwira ati rwose urabizi nawe ko ndumureye rwose urabizi ariko yagoye igikombe cy'amahoro mushimira cyane ariko icyo mvuga Rayon Sport ni impamvu itugora nyambibwira n'abakinnyi yego ndambabaza ntari ku bundi ubwo ntimwibagirwa ko muri aba pro muri gukorera amafaranga muri ku kazi ku buryo n'umuntu by the way hari n'umukinnyi wigeze kubimbwira witwa Rutanga Eric Rutanga yigeze kuza turaganira twumvikana tugiye gusinya muha 8 miliyoni Rayon Sport imuhesha atarambwira ati SG rwose mbabarira ngende nigiri iwacu muri murerera hamagaye ndababwira rero ni nk'ibyo njya mbabwira ariko ubu mujya mugira faiblesse kumva gusa harimo ako kantu yenda ko kuba ufite feelings zo kuba hari akantu k'ubureyoka kurimo ukibagirwa ko uri ku kazi kawe ariko tuba tugomba kubikoraho nibyo tuba tugomba kubikoraho kuko hari igihe usanga hari ahantu hari abantu benshi n'ejo nabibwiraga Ngabo haba harimo abareyo benshi niyo mpamvu rero uba ugomba kugenda n'ibyo byose ugenda ubifixinga ku buryo umuntu amenya ko ari kuri mu kazi atari muri ibyo ngibyo kuko n'ubundi Ngabo ashobora kuza ejo akaza muri AS Kigali aje muri AS Kigali mu kazi nakaza barimo ibyo bya santima zindi abishyira ku ruhande so abantu baba bagomba kuba professionnel ariko icyo mvuga Rayon Sport ni ikipe nkuru ni ikipe iri iturusha amanota menshi amanota 7 niyo mpamvu uyu munsi tugomba gukora ibishoboka byose twayitsinda kugira ngo dukure hatatu tubegere urumviye kare interval irimo ndende cyane kuko ntabwo waba uvuga ngo
urashaka igikombe gushaka igikombe si ukukivuga gusa hari abantu bavuga ngo turashaka igikombe ariko se sitarateji ufite ni izihe kugira ngo ugere kuri icyo ni gikombe polisi twatangiye reka mbabwize ukuri nk'ubu ngubu abantu ntibanabona akazi yahise ikoze muri iki gihe uko kangana twatangiye imyitozo turi abanyuma mu rwanda ndabyibuka ikipe zose zarakoze imyitozo ndabyibuka njya gutangiza imyitozo kuri tapi hariya isigaye ivera abanyamakuru baraje barambaza bati ariko se iya esikari izabaho cyangwa ni ibintu biri aho harimo amatesite yitwa ba didier mucyo junior ndababwira nti turatangiye kandi tugarukanye imbaraga zose kandi gushyira hamwe kwacu nibyo biri kudufasha so kuba rero turi ku mwanya wa kabiri uyu munsi ninde wabitekerezaga ko dushobora no kuba turi mu makipe icyo ndaza kukubaza ibanga mwakoresheje kubera ko umwaka ushize mwari ikipe igwa ibyuka uyu munsi kuba mugejeje kuri june ya 13 muri ku mwanya wa kabiri ni akazi katoroshye ndaza kubaza iryo banga iryo ari ryo ahubwo ngabo ejo bundi twahose tuganira tunareba muri rusange aho imikino igeze dusanga fixtures za APR Football Club ziremereye yahuye nazo isa nkaho yazinyuzemo wa mugani nk'uko Joseph yabivugaga namwe birasa nkaho fixtures zikomeye noneho ziri imbere yanyu ejo bundi nyuma yo kunganya ubusa ku busa n'ikipe ya APR Football Club mwinjiye mu kibuga n'ubundi abantu babaha amahirwe bitewe n'uko mwari mumaze iminsi mwitwara ntabwo mushobora kuza guheranwa n'iyo rezilita itarabaye mu ruhande rwanyu nk'uko mwabyifuzaga AS Kigali kabanzuranye icya mbere navuga ni uko reka mbanze nshimire Joseph bafite ikipe nziza nk'uko bivuze ni surprise ya shampiyona Joseph yari kuri level yo kwinginga ngo mwatubabare shampiyona ntitangire tukaba turetseho gake kuko nta bakinnyi bari bafite ibibazo byo kwandikisha hari n'amacu twasubitse yacu na Kiyovu muza no kwitsindwa aho muyikiniye indembe Kiyovu iza kubatsinda AS Kigali ikoze akazi gakomeye cyane nkunganiro unanakomeza wenda abantu babyumve nko muri match 10 nyuze muri rezilita zabo batakajemo ebyiri batsinzwe banganyemo izindi ebyiri ariko batsindisha eshatu ariko hakabamo na seriousness y'ubuyobozi kuko muri iyo crise yose iharirwe tuzana umukinnyi nka Okwi ntabwo ashobora zisa kujya ahantu mu buryo bworoshye navuga ni felicitation kuri run nziza mugize icyo nashaka kuvuga rero kuri twebwe ubwacu burya Rayon Sport niba kuko ikipe ishaka igikombe cya shampiyona ngiye kuvugisha ukuranga ngiye nyuma mbabwira ibintu byo gutwika no ntago ari birekere wasinje ukoresha realiste iyo ushaka gutwara igikombe cya shampiyona mu Rwanda uba ugomba kucyambura APRFC kuko APRFC ibigifite iragitangira APRFC kuko APRFC iturusha ubushobozi mu buryo bw'amafaranga na bya bindi rero mwagiye muvuga icyo gitinyiro icyo abasirikare baje abafana nayo iragukurikira ni ya kabiri ntibibabuze ibyo hari n'ibindi ntari bujye mu madetail noneho by'intege zo hanze y'ikibuga rimwe na rimwe hari inyenga byitamo ni wezo wandane hari ya applying imbaraga ariko ibyo namwe mu bidushyiraho rwose ariko kabarusha wenda icyo ngiye kuvuga kuko n'ibyo by'amafaranga rega ugiye kureba muri budget polisi sinzi ibyayo neza ariko muri budget Rayon Sport mu equipa afite amafaranga akoresha amafaranga menshi mu Rwanda muri batatu turi muri batatu kameme hanyuma icyo ngiye kuvuga ni ikirere ugomba gutsinda match mwikavo akazinduka yitsinduka iyo utabikora gutyo ntabwo ushobora guhangana na APR kuko APR irabikora APR buri bubikore so twatakaje amanota abiri APR imaze imikino 45 idatsindwa 45 niyo mpamvu twe turavuga ngo match mu Rwanda ariko Regan yarambajije ngo mu mutwe w'abariyo mu buyobozi mu bakinnyi mu batoza kunganya na APR byakoze iki mu mitwe y'icyo byagenze bite ese mwatashye muri freestyle muvuga ngo twakabaye tuyitsinze ese mwatashye mwishimiye ko byibura n'ibyo nota ribonetse ko byose byo mu mupira bibaho naramubwiye nti iyi match imeze nkaho itabaye twebwe ntitwishimye kuko twakabaye twatsinze match iyo twatsinze nibwo twishima ariko ntabwo tugiye kurara tudasinziye kubera agahinda kubera iyi match bimeze nkaho twaciye ahantu hatambika ubuzima bwakomeje kubera iyi mpamvu APR turayirusha amanota angahe 10 murayirusha 7 itarakina barayirusha 12 sorry kuko murayirusha 11 ariko ikagira imikino ibiri muhirusha niyitsinda izahita ikora amatandatu APR ifite amanota 22 brother yes bo bakagira
bakagira 30. ejo nibagiye ko umuntu uza abakiriye kimwe cyavuye ubu muri umunani hasigayemo ikirarane kimwe reka cy'igitsinde harasigaramo amanota 5 amanota 5 ya diferanse ni amanota make muri fazari ni match ebyiri abashobora kuvamo at any time niyo mpamvu Rayon Sport natwe twahagurutse twahagaze ndababwiye ni ubu ngubu ni intambara yo gutsinda match nyuma y'indi AS Kigali inama twayikoreye abayobozi inama bakoze n'abakinnyi amaprime yashyizwe hamwe igishoboka cyose cyakozwe ngo dutsinde APR ntitubishobore ko mu mupira bibaho kirimo kirakorwa ya prime murengera iracyahari twabonye ibyo nari mbwira Joseph arimo nseka ambwira ati Fabrice yatanze arenzayo ariko twabonye n'umufatanyabikorwa kuko atamamaza hano ntago ndi bumuvuga ariko ni kampani ya betting wenda abantu babiri kampani ya betting iza gusponsoringa muri prime gusa la sponsoringa prime y'iyi match baravuga bati twebwe dufashe 5,000,000 tuzishyize ngaha ku meza muzirwanire 5,000,000 zigabanyije abantu babona prime muri Rayon Sport biragenda bikajya kuri 150 kuri buri muntu Rayon Sport itarashyira hayayo rya jana rya match itarashyira hayayo so iyi ni match ni nk'igikombe nyine utatsinzi ya AS Kigali APR wayuhaye garuka Jose hahindutse iki mu ikipe ya AS Kigali ejo bundi habaye mutuntu umutoza mukuru yagiye Mbarushimana arasigaye bimeze bite muri AS Kigali navuga ko icyahindutse si ikindi nuko burya nta buyobozi twari dufite kuvugisha ukuri tujya gutangira rero sezo twakoze inteko rusange twuzuza inzego zose ubuyobozi ubu bwose burahari komite nyobozi irahari ingenzo zirahari inkemurampaka n'abandi bakurikirana ibindi byose icya kabiri ni uko twashoboye kongera gukipinga secret ko buri kipe igira ibanga ryayo ihorana ikariryama ikaribyukana ikarigira gute neza ko atari ry'ibirarane rero twavuze ko harimo ibirarane nka 5 muravuga ati reka muratubeshye nabyumva sinzi umuyobozi mugenzi wanjye ejo wampamagaye yambwira ati ariko ko twuva bavuga ngo dufite ibirarane bimeze bite mufite ibirarane bingahe nta birarane dufite reka mbabwize ukuri ubwo ntabwo ari ibanga ubitse oya si ibanga ibi ibintu tubigendana hano ndahita nkwereka yewe nabo twari dufite ibirarane n'ayagarutse byose mba mbifite hano kuri telefone ubu mwarishyuye twarishyuye nta birarane dufite prime de match mwihagaze gute rero prime de match se twebwe iwacu iyo twahuye n'izi ngizi dukuba 5 ariko hakaba n'ibindi byiyongeraho bitewe n'igitego cyagiye kiza kigenda kizana n'izindi aho bigeze rero ubu ngubu ni ukuvuga nk'iyi match ni match kapitali ni match tuzi ko itoroshye ni match abakinnyi ubwabo bari concentre baravuga bati byanga bikunda tugomba kuyitsinda ariko natwe tukababwira tuti uko murushaho kudushimisha perezida yarayaje kubera iyi match ntabwo yari mu gihugu ariko yarayaje turaba turi kumubona kuri stade ari abakinnyi aho baryamye ubu ngubu muri lokale barimo gukurikira bazi neza ko nta mikino dushaka ntabwo ari bya bindi wa mugani mwavugaga by'abantu birukana abatoza ari uko bamaze sezo yariko kontra irangiye muri AS Kigali murabizi iyo tukubwiye ngo urakora ibi niba ubishoboye urabikora niba utabishoboye uragenda utanga umwanya haza undi ubishoboye so iyo ni spirit rero twashyize mu bakinnyi ni spirit iri mu batoza ni spirit natwe ubwacu ubuyobozi buri wese yicaye mu mwanya twizereramo ni ukuvuga ngo AS Kigali bya bindi bwavugaga muri intersection hagati ya Rayon Sport na APR nta yindi ubundi yagombye kubivuga izo zindi mutekererezamo ntabwo ari byo rega urebye usibye imyaka ibiri Juvenal yaciyemo kandi nabwo twari dufite ibibazo biri financial twebwe tubaye stable gato financière nta yindi kipe yajya ivugwa hagati kandi niko bigomba kugenda iyi ni imihigo y'abayobozi bari mu makipe yabo bagomba kuvugira sesengura uyu mukino ndawujyamo ariko nyemerera ntabwo iminota ndi buyibone ni akabazo kamwe nshaka kubaza kugira ngo katujyane mu busesenguzi neza Joseph hari ikintu AS Kigali mwakoze cyiza mufatanyije na Titi Kayishema nshaka kubashimira ikintu cyo kugerageza no kuba active kuri social media gukominikana media icyo ni cyiza cyane hari n'ikindi twababikiyemo ibanga cyuko Okwina Jijia badakiniye match bujuje amakarita ntago ari ibanga nabitse ibanga ntago ari ibanga ahubwo AS Kigali ubwo niyo yari bitse icyo twagombaga gukora ntabwo buryo abantu bimena inda abashakisha nibashakisha ayo makuru nibayamenya naho nashakaga guhera rero ntabwo ubona ko top scorer n'umwe mu top scorer ba championnat yego Okwi ndetse na Jijia Kameme muri mediane yanyu yari kumwe na Aime tuzi Kameme icyo yaguha
ntuhita ubona ko hari departema ebyiri nyine zimaze gupfa mediane na atake icyo uhita ubona ko ibitego byawe bibuze reka mbabwire abakapiteni bombi ikintu mugomba kumenya ni kimwe hari amakipe agira za individuality nk'iyo polisi twavugaga sinzi no muri rero uko bimeze ariko hakaba n'amakipe akina je collectif ikipe ikina je collectif iyo havuyemo umuntu akaba afite umuramplasa uhita uza akaba umuramplasa mwiza nta kibazo na kimwe tugira uko akina aca ku ruhande Armel ashobora kuhakina hari n'abandi bashobora kuhakina so Gigi hariya akinira hari n'abandi bashobora kumusimbura kandi bakaderivaringa neza ntabwo twirengagije aporo yabo muri match kuko ifite ikivuze gikomeye ko n'abatitireri kuri match zose twari tumaze byanatumye Gigi yongera guhamagara mu ikipe y'igihugu ndavuga ngo igikomeye rero gihari ni iki ni uko twebwe dukipinga ekipe abo dufite tukababwira ngo namwe murashoboye ni okaziyo ubonye yo kwigaragaza kandi kuri match ikomeye aho publike iri bube iri hariya kuri ayo hari n'ikindi mutazi mwari muzi ko iyo twebwe turi gukina buriya abari bavuza za ngoma tuba tuvuga ngo ni izacu baba abafana muzigire zanyu cyane rwose buriya mu mitwe y'abariya bakinnyi bureba hariya niyo batsinze bakange muziki zanyu ikitubabaza ni kimwe iyo tuyiteye igitego ziraceceka kandi ubu tuzagombye gukomeza kuvuga tugakomeza kugendera muri ubu so nagira ngo abantu banze bumve ko hari abakinnyi badahari ngira ngo icyo kibazo warumaje hari ikindi adasubije nagisubize muri ubu buryo nyuma y'uko muhagurutse mugatumira abantu kuza kureba mace mugakoresha social media mugakora ubukangurambaga abantu barabitabye yego baritabye ibyo nabyo ni bya bintu kugira ngo bave abantu twitege stade iri vibrant abantu rwose baritabye ntibirarenga cyane 2,000 nari ndimo ndeba mu kanya ariko niba 2,000 ubu ni saa 5 ngire ngo abanyarwanda murabizi oya abanyarwanda bagura ku munsi wa match kandi ku munota wa nyuma ariko twanagize ikibazo iriya system tuguramo amatike ducururizamo rwose yaraniragorana cyane oya bayitezemo rwa serera abantu 15,000 ntabwo biba byoroshye noneho rero abagomba kuba barayijyanye iba muri rero ifungiye ubu byanatugoye cyane na bimwe tuvuga byo kuzamura amatike twageze aho tufata icyemezo cyo kubireka twabiretse twavuze ngo tuyarekere ahari abantu bagure kugera ntabwo biri agume kuri bitatu kugera match ibaye avantage muri bugiriro yizi Jose ku bijyanye n'abafana kuba APR iri bukine mbere abafana ba APR baragura amatike yo kureba match ya Rayon Sport kuri saa 12 APR saa 9 Rayon saa 12 mugira ikibazo stade nendaga kubaza ngabo kugira ngo tujye noneho gato ku ntebe y'usesenguzi ko ntitunatinda match uri sesengurwa irangiye akenshi ni Burayi kuko ushobora no kwinyuramo buriya ku kantu kazajya ukandansamo cyane match itaraba indyohera yo mfite amashusho mfite rezicagagura nibwo mbona uko nikebera nibyo abatoza bavuga ngo kuganira umupira warangiye cyane nawe utaraba ntiwamenya ngabo abakinnyi ba Rayon nta kibazo bose barahari bariya donc tumaze igihe tubona bakina murakoze team news nuko Omar Nyingi yaramaze ukwezi n'iminsi 10 adakoreshwa kubera ikibazo cy'imvune yagiriye kuri match ya Kiyovu uyu munsi ari muri 20 mutoza ari buze guhitamo 11 bari bukina ari muri bakinnyi baraye muri kampo ni ikintu cyiza kuri equipe yacu hanyuma abadahari Fitina Ombolenga ntabwo arimo yagize ikibazo cy'imvune yo mwitako ariko yarakize yanatangiye imyitozo muri gym guhera kuwa kabiri w'iki cyumweru ariko umutoza yahisemo kutamukoresha kuri iyi match yashoboraga gukora ariko umutoza yaravuze ati byibura biprofite unaruhuke ubukinnyi ibi match byinshi mu Mavobere kandi Serumugo yakinnye neza agiye masimbuye ibyo abatoza babitekerezaho cyane aravuga ati unafite match equipe nationale ugomba guhita ujyamo yitegure neza utaza no gutonekara yari yagize hamstring imvune yo mwitako now he is very okay yazaga ku myitozo agakorera ku ruhande kaganira na bagenzi be bakaba mu mwuka umwe ariko ntabwo ari bukoreshwe kuri iyi match abagifite imvune ziri serious ni Charles Bare na Aruna Musa Majaliwa igihe bazagarukira ntabwo turakimenya barimo baritabwaho abandi bose barahari so kwizigera rero rwose kuba okwi adahari na Gigi adahari ni ibintu bitadushimishije oya ni ibintu bitadushimishije kubera iki tuba dushaka kwirasa yuzuye Emega yere ntawo amazamu ibyo ngiye kuba kuri Adolphe Kabyoreye n'inshuti yanjye urumva ariko AS Kigali equipe match nayirangije oya AS Kigali dufite ubushobozi bwo kwitsinda buzuye none uko baba bafite abakinnyi bamwe badahari ntekereza ko bitaza kutugora uko abantu babitekereza
aba bagabo bombi bamaze kuganira koraho komenti gatoya. njye nabwira abanyarwanda ko tuza kureba match ikomeye kuko hari ikintu kimwe nshimira AS Kigali njya nyibona na buri gihe, yego desire to win, at least ndakibona ubushake bwo gukompeta baba bayifite iyo nyota. icyo kintu rero ubwacyo gituma match ikinika nyine donc ubona harimo competition, harimo guhatana. Bagize wenda ibyo bibazo ariko ntekereza ko nubwo wenda basimbura baza ko abara ariko ntutekereza ko ikipe ifite Chabarara na Okwi ifite Jiji muri Mediane byari kwa ari ibintu byo kuvuga ngo ndanyuraho uko nshaka. Ni ikintu kipertiye gatoya. Uretse ukomeza uzi ikintu Joseph ahombye yahoze avuga ngo je collectif nibiki, hari abakinnyi batsinda match nyuma ya collectivité dushobora gukina muri tactique abatoza bagafungana umukinnyi umwe akavamo akatsindira match cyane uwo ni Emmanuel. So hari icyo kintu ariko nanone ndashaka kureba Rayon Sport mu buryo bwa reaction. Hari ikintu Ngabo yavuze bari bakoze match 9 batsinda banganya na Apex bibi kuko ni muri vare wabo direct. Ndashaka kureba nyuma byibara kugera faza rirangiye kuko afitemo polisi afitemo AS Kigali akagenda na Mukura. Ndashaka kureba kuri ayo makipe asa naho byibara muri icyo cyiciro cya kabiri cy'amakipe ya Challenge Rayon na APR. Ndashaka kureba uko areactinga kugeza champion irangiye, agomba kubitangirira hano kuko iyi match mpamvu iri ki cyane abareba banabyumve nuko iraza kubasubiza muri winning run, bahita bategura Mukura ndetse na Police nk'izindi kipe zigoye bazitegura ku ntsinzi kuko kwikweshoninga bitangira iyo uvuze ngo hongeye kuzamo indi draw sinzwe match. Ibyo birema kandi kantu mu mutwe k'abakinnyi aragabanutse n'abareyo n'abafana atangira kuzamo akantu k'ubwoba ko gutinya ati none nyiratwegereye biragoye none aperi yaje hari kuba mabiri atatu abitangiye kugorana. So ndexpectinga ko Robertinho ibyo mvuze abizi inshuro miliyari kundusha, ababizi ko ubundi abatoza abahanga niko barakubwira ngo la reaction nyuma y'icyo nakwita nka defete kudatsinda kose ntabwo ari defete ariko kudatsinda aperi nanone nabibana nka defete yaba kuri aperi no kuri Reyo kuko cyari guhita kisa n'igishoje rwose kuri umwe nka Rayon Sport itsinda aperi hariya njye rero bihitemo ngo igikombe cy'inyarugenge kibonye nyiracyo. Izo mbaraga rero ziri mentale zo guhita bakora nyine izindi rani izindi mikino ikomeye zigomba guhera uyu munsi. Nkabibonamo ko hatarimo equilibre de force cyane nkurikije squad ya AS Kigali abakinnyi babuzemo, nkareba forme Rayon Sport yari irimo, nkagerageza no kureba tableau ikimbwira surtout kubijyanye n'uburyo bw'imikinire ku makipe yombi. Wenda ndebye mu madepartement nagiye mu kureba imikino cyane wenda yabo uko areponda ku bintu runaka. Nka Rayon Sport imaze gutsindwa ibitego 3 gusa, AS Kigali itsinzwe 9 bikakwereka ko AS Kigali hari akantu ko yego defense simbi cyane. Burya defense ushaka gukora average ntubone igitego per game uvuye ngo ni match 12 ibitego 12 byarinjiye ukumva bari munsi somehow hari ukuntu yagerageza ko defend. Ariko kandi nayo muri ntuza y'umupira w'i Kigali n'ubundi hinjira ibitego byinshi usibye mu makipe nyine navuga ngo mato, ariko no makipe makuru n'ubundi ntiyakunda kwinjizwa byinshi. Nkabibona ko Rayon Sport mathematically kuko umupira si imibare cyane, ibitego 19 imaze gutsinda kuri 13 bya Polisi, ibitego 3 imaze kwinjizwa ku 9 bya Polisi, n'amanota arivuga Rayon Sport 30-23 ya Polisi. Sorry ya AS Kigali nabanje kwishyiramo Polisi. Hari uburyo umunzani wanjye Joseph Mbabarire ndabona cyane nkanareba none na match gibahuza burya n'ikipe ya Bet Noir ari nka APR kuri AS Kigali nashyiramo akantu, ariko kuri Reyo ishobora kutaba match yindi bavuga ngo nukuza kwinyuriraho, ariko ndahereye akantu gatoya karuseho kuri AS Kigali muri mu gutsinda umukino head to head mu mikino 29 y'amakipe yakinnye Rayon Sport yatsinzemo 14 aperi nako AS Kigali itsinda 6 banganya imikino 9. Icyo gihe Rayon Sport yatsinze kuva 2009 kugera 2024, kuva 2009 kugera 2024 AS Kigali na Rayon Sport bakinnye imikino 29 mu myaka 15. Rayon Sport yatsinzemo ibitego 37, AS Kigali itsindamo 26. Uyu munsi ni ikipe ya mbere igiye gukina n'iya kabiri
ni match yegeranye cyane turi buze kubona match nziza abakunzi ba radiyo rwanda muze kwikurikira ngabo reka ngushimire cyane kuba witabiriye ubutumire bwacu urakoze cyane abareyo baze Robert yarabivuze ejo bundi aravuga ati abareyo nubwo match yaba atari yacu baze bayuzure kuko iriya presence yabo irabafasha cyane nshimiye nawe ngushimiye ariko natubwira murakoze cyane ngira ngo nakongera kwibutsa uko abantu bagura amatike yego ni akanyenyeri 939 wakurikiza amabwiriza ngira ngo umukino wa AS Kigali na Rayon Sport uri ku mwanya wa 5 hanyuma ibiciro ni bya bindi ni 3, 5, 10 na 20 na 30 muri VVIP abantu baza kwinjiza imodoka zabo bishyuye tike za VVIP n'abayobozi bafite za invitation imiryango yose yabikinguye ni ukuvuga yose itanu yose irabikinguye ku buryo abantu baza kwinjira nta muvundo ikindi nakwibutsa ni uko icyo kunywa icyo kurya byose biraba bihari ku buryo nta bantu bari buze kwicwa n'isari nkavuga rero ngo umutekano uraba umeze neza protocol imeze neza nabwira rero abakunzi b'umupira w'amaguru kuza kwitabira kandi baraza kubona match nziza Kelomeyer ganye reka tutumike tugaruke mu kanya dukomeza na